Master Sergeant Message Davis. Davis, ubundi wakoreraga he warukoraga? Umupolisi nkorera kaki. Muri eshami wakoraga muri eshami? Engineering unit. Kuki uri hano uyu munsi? Ndi hano kubera group nafashije ntazi ngwa mu mutego ntazi operation barimo ngenda nkugiye kubafasha mu buryo bwo kwarestingu umuntu bashakaga ngezeyo nsanga sibyo barimo biri mu nzira itariyo mbasigayo ndaza ibyakurikiyeho ntabwo mbizi gusa nyuma naje gusanga nari nagiye mu mutego utariwo nisanga niyo nari nayo mpamvu mumbona hano ubundi ko mukunda guhabwa woda mbere yo kujya mu kintu ninde wari uguhaye woda yo kujya mu itsinda nari mvuye mu kazi ntaha uwo twari tuziranye niwe wanyitabaje ndi mu nzira ngiyeyo ibyo ari byo byose aho bari bagiye bari bahazi igihe njyayo nk'umuntu ugiye kwa resitinga uwo muntu ariko nasanze bitari ngombwa ko namwe resitinga ariyo mpamvu navuye ariko watubwiye ko uba muri engineering ibyo kujya gufata abantu ari ubigiye mute byo ibyo ari byo byose kuba nari mfite amapingu gufata umunyacyaha ibyo ari byo byose niva ko mbyemerewe Tanya to Kubas and Larimus and Gomus in a year. I got quite two Ziranye, Cherekot, Quakor, and Yahoo, Yemukas. Yanadi Muri, your team? Yes. No name. You would then Gana Changwa, Kuva naraguye mu ntuza mu gikundi ntari nkezi ibyo ari byose nk'umupolisi ntago ndengana ari nayo mpamvu ndi hano zamara gapfuka muno ariko nubwo uvuga ko aguye mu gikundi wambikaga amapingo umuntu umwaka amafaranga wumva bivuze ko nyina wari umupolisi umva ko ntago bayamwatse numva gye nari ndi hanze y'imodoka ngaruka bamurekuye bambwira yuko uriya wambaye ikote ry'umuryamadowadowa niwe wavuze ati umurekure ibyo ari byo byose ntago nta nubwo niyari oditari n'uriya wundi sinari mbazi bari banyibwiye nk'uko bibwiye uriya mugabo igipolisi wari kimazemo igihe kingana iki imyaka 15 naho tubwire isomo nono uhakuye tubwire n'ikintu wicuza kuko abantu bari bubone barabona ko hari isura mbi waseze urwego rukomeye rw'umutekano Isomo mpakuye isomo nuko kongera gupfa guhubuka ndi mu kazi runaka si n'igipolisi gusa n'akandi kaza kari ko kose ntago ari byiza nuko banza umuntu ugatekereza mbere yuko ukora ikintu ese waguhaye oda yo kujya gufata umuntu ninde akubwira ko afite iri hesha mu gipolisi kujya gutegeka umuntu gukora ibi ngibi so nka mugenzi wanjye wakoreye mu gipolisi ibyo ari byose yaranyitabaje ansobanurira abari bo ngenda bari we nubashye ngenda ari nk'umuntu twakoranye nta kindi cyanjyanye nta procedure irimo mu gufata umuntu mu gipolisi ubusanzwe se irahari ari nayo mpamvu ugiye namusizeyo aho bari bari agenda nkasubirayo ntiyigeze no kongera kumbona muri ibyo byose yavugaga